Bakunzi ba Kamukama TV Rwanda, twongeye kubasuhuza nk'ibisanzwe. Muranzi, nitwa Nana. Twari tuje kureba umutumirwa wacu, ari ahantu heza haryoshye. Nawe niba mwifuza kuhaza, muzahaze. Harya bahita gute? Ahangaha se bahita Great Seasons Hotel. Wow, ni heza ya. Rero twari tuje kumureba, umusitari murabizi. Kandi mwese mujye mutanga share, comment, subscribe, mudukurikirane cyane cyane, kandi turabakunda cyane. Ya, reka twakire umutumirwa wacu. Murakaza neza mu kiganiro cyacu. Ndabishimiye nanjye. Uri ahantu heza. Yewe, urakoze cyane. Great Season Hotel ni hoteli nziza cyane, iri Gacuriro ku muhanda uva Kagugu urimo umanuka ujya mu kabuga ka Nyarutarama, hafi n'icyicaro cya Airtel. Iyo uturuka Kagugu ni mu kuboko kw'iburyo. Hoteli nziza cyane. Wabonye piscine, maze koga, bumaze guhindura imyenda. Mu kanya ndicara nywa agakawa, agacyayi, nishime. Nicyo cyanzanye hano. Ni heza cyane, muzahajye kabisa. Murakoze cyane. Rero twari tuje kuganiriza, tukubaza ibibazo bikeya. Nta kibazo, mpora niteguye jye, mpora niteguye rwose. Umuntu nka Kamukama akunda iki mu basitari b'imipira? Ujyanye mu mupira? Ya, mu basitari b'imipira. Yego. Mu basitari b'indirimbo. Yego. Mu basitari ba filime. Yego. Ya, watubwira. Kamukama murimo kuvugana nawe rero usanze hano, ubusanzwe nitwa Kamukama Ubarijoro James. Ndi umugabo, ndubatse, mfite umudamu, mfite n'umwana, mfite urugo. Hanyuma rero mu bijyanye n'ibyo nkunda, bijyanye n'ibyo mbaza by'imipira, ubundi mu Rwanda rero mfana ikipe bita Rayon Sport. Ndi umufana wa Rayon Sport cyane, ubanza ari nayo mpamvu nambaye ubururu ngira ngo. Nkunda Rayon Sport cyane, ariko cyane cyane. Ariko nubwo nkunda Rayon Sport, muri iyi minsi ntabwo ndagira abasitari bayo nkunda cyane, ariko mfite abasitari muri Rayon mu minsi ishize nakunze cyane. Wabatubwira niba nta kibazo. Nta kibazo rwose. Nakunze cyane umukinnyi bita Uwimana Abdul. Uwimana Abdul bamwe bamwitaga Gakara. Kari agasore kirabura k'amenyo asa n'aho ari maremare, gakina ku ruhande, ariko iyo yazamuraga ishoti, yewe inshuti zanjye, kuri stade twese twaranezerwaga. Hari undi mukinnyi wabayemo cyane wari umuzamu, yaturukaga muri Tanzania, yajyaga afata umupira agakora utuntu dusetsa kuri stade, abantu bose bakishima. Nigeze no guhura nawe ari mu batoza ba Gorilla, ngira ngo sinzi niba akirimo, bamwitaga Muhima Muyambo. Wowe uri umwana, ntabwo uzi. Ntabwo. Ntabwo uzi iyo Rayon Sport y'icyo gihe. Muhima Muyambo bigeze gutsinda APR, ngira ngo ni 2-4 icyo gihe, 2-4, dutwara igikombe cya shampiyona mu munezero kuri Stade Amahoro, ibintu bimeze neza. Icyo gihe twatsinze APR ngira ngo ibitego 4 ubanza kuri 1. Muhima Muyambo yari arimo, Uwimana Abdul, Bitana Jarimi, Umuzayirwa w'inzobe, sinibuka izina rye neza, ngira ngo ni Karisa Kase. Ha, nafannye Rayon Sport y'icyo gihe, yego. Hanyuma mu Bwongereza mfana ikipe bita Manchester United, nubwo itameze neza uyu munsi, ariko harabaye ntihakabe wa mwana we. Twajyaga tujya kureba Manchester yo hambere tuzi ngo nitwe dutsinda. Uwo niwe Kamukama, afana Manchester United mu Bwongereza, agafana Rayon Sport mu Rwanda, ariko agafana n'ikipe y'Amavubi kuko ari Umunyarwanda. Uwo niwe Kamukama mu mukino. Mu basitari b'abahanzi rero, mu baririmbyi, abaririmbyi ndabakunda, nkunda indirimbo nyinshi cyane, ariko mu by'ukuri muri iyi minsi nari ndi mu rukundo n'umuhanzi bita Yvan Buravan n'indirimbo ze, ariko n'ibyago mu minsi ishize yatuvuyemo, twaramuherekeje, nta kundi. Ariko nkunda n'abandi, King James ndamukunda, Tom Close ndamukunda, we twaraniganye, ni inshuti, turaziranye. Nakundaga na Urban Boys itarasenyuka. Njya mfata igihe nkumva indirimbo zabo nkanezerwa. Kamukama, nk'ubu ngubu nk'umuntu ugufana, Yego. nk'umuntu ugukunda, Yego. hari umuntu uba ushaka kumenya ese Kamukama abayeho gute mu buzima busanzwe? Yego. Ese akunda kwambara iki? Yego. Akunda kurya iki? Akunda gusohokera he? Kamukama ni umuntu usanzwe. Kamukama ni umuntu woroheje rwose, wiberaho mu buzima bworoheje. Icya mbere, umudamu wanjye niwe unyambika. Njye ntabwo mpitamo. Aba yakwambitse fresh. Ah, bijyanye n'aho ngiye niwe umpitiramo ko ndi bwambare. Umudamu wanjye niwe umpitiramo uko ndi bwambare. Iyo ngiye, nk'ubu naje hano, niwe wambwiye ngo wambara gutya, mubwiye aho ndi bujye n'aho turi buhure. Iyo ngiye kujya kureba umupira ampitiramo, niba ari Rayon Sport birumvikana ampereza jezi ya Rayon. Iyo ngiye kujya kureba umupira wa Manchester ahantu muri salle, nashaka kurebera mu rugo, nshaka kujya mu kabari ngo nsanzure n'abandi, andebera jezi ya Manchester. Iyo twagiye mu materaniro birumvikana nambara nk'ugiye mu materaniro kositime. Iyo ngiye gusura ababyeyi mu Mutara anyambika bijyanye n'aho ngiye, ni umudamu wanjye. Ibyo nkunda kurya rero ni ibintu bisanzwe cyane, ariko mu biryo ibyo ari byo byose simbure n'ibishyimbo. Bishobora kuba bisekeje, ariko ibiryo byose wategura simburemo iki? Ibishyimbo. Simburemo ibishyimbo. Ariko ibindi byose ndirira, hanyuma nkamenya ko ngomba kubona ibishyimbo kuri iryo funguro. Niba atari ibanga, nk'ahantu ukunda gusohokera ni he? Oya rwose, ntabwo ari ibanga, ni Great Seasons Hotel. Ni ahangaha njya nza gusohokera iyo nshaka koga, ni aha nshaka gusangira ikawa n'inshuti, ni aha. Ni Great Season Hotel, ndahakunda cyane. Yego. Yego. Oh, urasenga? Cyane cyane rwose, cyane rwose. Ndi umukirisitu wo mu itorero bita Itorero rya Kirisito, cyangwa se Church of Christ mu Cyongereza, cyangwa mu Gifilipine Iglesia ni Kristo, Itorero rya Kirisito wenyine. Ndi umukirisitu waryo rwose. Ah, hari nk'abantu bibaza ati: "Se Kamukama iyo atari imbere ya kamera aba ari mu biki?" Kamukama nakubwiye ngo ni Mu umuntu minsi usanzwe. isanzwe, iyo atari imbere ya kamera, iyo atagiye gusenga, ari fifi nyine mu rugo. Iyo nuje ndi mu rugo nta kazi ndimo, mba ndimo gukina n'umukobwa wanjye. Mba ndimo gukina n'umukobwa wanjye, anerura nkubita hasi, muterura mukubita hasi, na mama we twibereye mu rugo. Umwana yaba aryamye asinziriye, nkaba nkunda gusoma ibitabo, nkunda gusoma ibitabo cyane. Ni ukuvuga ngo mu gihe nari mu kazi mba ndimo gusoma ibitabo, gukina n'umukobwa wanjye, cyangwa se kureba imipira, nubwo buzima bwanjye. Yego. Bakunzi ba Kamukama, umaze kumva ibyo akunda. Ese nawe nibyo ukunda? Wasanga mubihuje, ntawamenya. Ya, tubashishikarije kuza kuri iyi hoteli, ni nziza pe. Ubu nanjye ngiye koga pe, ntago nahava. Murakoze. Yari Nana muri kumwe, umunyamakuru wa Kamukama TV Rwanda. Murakoze cyane kudukurikira, mukore share, subscribe, comments, kandi turabakunda cyane. Bye. Bye.